Nkuko bisanzwe rero dukomeje amasomo yacu ku munsi w'ejo twabashije kurebera hamwe uburyo du trading morning star na evening star candlestick aho twarebye formation tukareba psychology iri behind ya formation n'uburyo izi candlestick ziri traded cyangwa se n'uburyo dushobora kuzibyaza mu mafaranga muri price action runaka mu gihe tuzibonyemo izi candlestick zaba formed. Kuri uyu munsi rero ni ukuvuga ngo tugiye kurebera hamwe kuri uyu munsi tugiye kurebera hamwe ihangana cyeka biri kugaragara neza noneho kuri uyu munsi tugiye kurebera hamwe hama cyangwa se rimwe na rimwe twita bullish pin bar hanyuma tuze kureba na shooting star ayo yitwa bearish pin bar hanyuma iminsi bizakurikira kugira ngo icyumweru kirangire tuzarebera hamwe bullish na bearish inside candlestick turebere twiza stops na twiza bottoms icyumweru gitaha tutangire turebe ko none twagira andi masomo dukurikizaho uko mwabonye cause outline y'amasomo yose tuziga ni ukuvuga ngo noneho ku kijyanye na hama cyangwa se bullish pin bar ndetse na shooting star ariyo bearish pin bar ni ukuvuga ngo tugiye kureba uburyo izi candlestick ziri formed turebere hamwe uburyo tuzi trading turebere hamwe noneho na psychology iri behind the formation noneho rero ku bijyanye na hama no kuba ngo dufite hama ariyo twita bullish pin bar tukagira na shooting star ariyo twita bearish pin bar candlestick patterns nizo tugiye kureba uyu munsi kuko nabibabwiye turi burebere hamwe formation izi candlestick hanyuma tuze kurebera hamwe nanone hama cyangwa se bullish pin bar and shooting star which is bearish pin bar nokuba ku izi candlestick ngo ziri kuza ziri gukurikiza twize ku munsi w'ejo ke kwanza nabereka formation ku izi candlestick ziba formed duhereye turahera kuri hama hanyuma iside iri buri iyi turi buyishyireho bearish pin bar cyangwa se shooting star ni ukuvuga ngo hama ni ukuvuga ngo hano tugiye kuhashyira iside turayigenera hama cyangwa se bullish pin bar hanyuma kuri side turahagaragariza formation y'ukuntu shooting star cyangwa se bearish pin bar ibimeze ni ukuba muri formation mwirinde mwe ko mwa confusing izi candlestick tugiye kureba uyu munsi na candlestick twize gravestone na dragonfly hari abantu hamwe na hamwe confusing ugasanga dragonfly bari kuri confusing na bullish pin bar cyangwa se hama ugasanga hari abari gukora ufite confusion kuri gravestone cyangwa se shooting star mukora ibishoboka byose mwirinde mwe kwa mwagira confusion cyangwa se mwe kwa mwazi confusing izi candlestick nubwo zijya kugera formation iko imwe ariko mwibuke ko kuri gravestone na dragonfly opening na closing price ziba ari zimwe cyangwa zikajya kuba ari zimwe hano rero ni ukuvuga ngo ziba zijya kwegerana ku bijyanye na hama ni ukuvuga ngo isoko riraza rigafungurira ku isayidi
cyamara gufungurira hano rikamanuka hanyuma buyers bagahita baza mu soko bakarisunika finally ugasanga isoko ifungiye ku point. Uri kubona ryafunguriye ku point ariko rifungiye ku point ariko ntiwirengagize ka hose ryari riri ryasize ubusa no kwango haba hasigaye shadow. Ishadow rero no kwango riba ryasize iri long lower shadow. Iyi shadow no kuvuga ngo mwekwa mwayi confusing ana na longer no longer lower shadows kwabonye kuri twabonye kuri Dragonfly. No kuvuga wandi kuko kuri Dragonfly twabonye kisoko rifungura rikanafungira kuri same price guje ariko aho no kuvuga ryafunguri hano riramanuka hanyuma buyers bahita binjira mu isoko bararisunika barisubizayo formation itirangirira hano aho ryahise riza. No kuvuga ngo aka form ni kisoko riba ryagize no kuvuga ngo kubijyanye na shadow cyangwa se na tail nkuko mwabibonye ni ukuvuga ngo ni isoko ryafunguriye hano ikaza ikamanuka rikagera hano ikongera ikasubira hejuru ikazamuka. Ni ukuvuga ngo rihita rikuriyetinga aka gashado. Ni ukuvuga ngo ishado kugira ngo ibe yabaye created nongere mbibasubiremo mu zombi. Isoko ryaje rifungurira hano rimaze gufungurira ku area riramanuka rigera ku area rimaze kugera ku area uko ryagenda ari kurushaho gusubira hejuru kubona ari kugenda ari gusigara kubona agashaduka kugenda kari gusigara inyuma agashaduka agenda gasigara inyuma finally isoko rihita rigera gute rihita rifungira ku area. So no kuvuga ngo iyi long lower shadow kugira ngo mwumve psychology iri behind the formation iyo yaturutse kuri buyers baje bagasunika isoko bakarizamura kuko sellers bavanye isoko ku opening price bararimanura barigeza ku price ariko ntiyaha closingira buyers bahita binjira mu isoko barisubiza rigenda riri gukora shadow yenda riri gukora shadow finally isoko ryagiye gute rifungira hano. No kuvuga ngo uri kubona ko niba isoko ryafunguriye hano rigafungira hano nababwiye ngo muzajya murita ku bijyanye n'amakaraza nibisoko ryafunguriye hano rigafungira hano ikandlestick avuga ko ari sell ariko kubera ko buyers bahise baza bagapushinga isoko ikandlestick tuyita bullish pin biri kugaragaza pressure buyers bafite mu soko kamanze nabyo indicating kugira ngo mubashe kuba mwabona neza. Ni ukuvuga ngo urabona iyi area kuvuga ngo iyi ni shadow cyangwa se ni tail yabaye created biturutse kuri pressure za buyers basunitse isoko bakarisubiza hejuru opening closing price kabingi opening price kabingi. Ni ukuvuga ngo dufite long lower tail tail or shadow yingi ikaba closing price kuko yingi ni opening price hanyuma iyi ngiyi ikaba closing price nuko nk'uko zimeze. Ni ukuvuga ngo isoko nk'uko nabiberetse ngira mbisubiremo kugira ngo mubyumve neza isoko ryaje
gufungurira hano nimaze gufungura ku iyi point riraza riramanuka iramanuka riramanuka riramanuka rigeze ku iyi point buyers bahita binjira mu isoko barisubiza hejuru barisubiza hejuru barisubiza hejuru finally isoko rigera gute ifungira ku iyi area no kuvuga ngo rukureba isoko niba ryatangiriye hano ikaza rikamanuka rikagera ku iyi level ikongera igasubira buyers ari kuba bari kusunika bari kurisunika bari kurisunika urikona ko iri kugenda iri kwerekana ko buyers bashura ko bagiye kujya muri control of the market kuko narababwiye ngo kujyanye na karamwe yo kubyitaho ahangaha turi ugomba kwita kuri psychology iri behind the formation kuko ubibonye no kwanga kugira ngo bashe kwamenya psychology buyers biri kugaragara ko bari muri control of the market mu gihe rero ubonye iyi candlestick ukayibona kuri support zones cyangwa se kuri bottom ya downtrend ugomba kwitega ko isoko rishobora kuba rigiye gukora reverse niyo mpamvu twabwiye ko ari ngombwa ko ibihe byose nubwo tutari twabyiga gukoresha izindi technical tools niba isoko rije rikagera hano rigakomeza rikamanuka buyers bagahita baza bakarisunika bakarisunika bakarigezaho final basanga opening na closing price zose ziri hano no kuvuga ngo hanga ugomba kwitega isoko rigiye guhita rikora reverse rigahita rigera gute rigahita rizamuka no kuvuga ukuntu biba byagenze isoko ryaje rigera ku iyi point imaze kugera ku iyi point bararimanura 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 then buyers bahita batangira kurisunika usanga closing price yayo ikaba hano finally isoko rihita rigera gute rihita rikora bearish reverse kangira ibyo yenda nandika hano kugira ngo mbashe kuba mwabibona kino tutuntu mushobora kunota ni ukuvuga ngo hammer is a reversal candlestick pattern when shown on the bottom of a downtrend cyangwa se kuri support zones ukuntu kuba ngo kuri za zone za support ziri strong or support levels ni ukuvuga ngo ikabigaragaza iki iyi candlestick iba formed mu gihe sellers bapushinze isoko bakarimanura ariko bagahita baba rejected by buyers batigeze babakundira ko bashobora kuba bakomeza kumanura isoko buyers bagahita barizamura nk'uko nari namaze kubabwira then for shooting star ni ukuvuga ngo kuri shooting star ikintu mugomba kumenya ngo ni opposite y'iyi ngiyi nanone kuri shooting star ndababwira ngo candlestick muy confusing na gravestone candlestick no kuvuga ngo iyi candlestick yo kugira ngo umenye ukuntu iba formed no kuvuga ngo buyers baraza bagapushinga isoko bakaripushinga bakaripushinga bakarizamura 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 yagera ku iyi level sellers bakabarusha imbaraga bakarigarura isoko bakaripushinga down bakarimanura isoko bakarigarura bakarigarura finally ugasanga iyi candlestick ifungiye nko kuri iyi level ni ukuvuga kuri formation mwabonye ukuntu yagiye iri kwa formed mwabonye ko kano gace kari kugenda kari gusigara inyuma nta gushidikanya ko aka gace gahita gakuriyetinga long upper tail cyangwa se long upper shadow ni ukuvuga ngo isoko riraza finally rigafungira ku iyi area kujyanye na shadow kubijyanye na shadow birumvikana ibisoko ryaje rikazamuka rikazamuka sorry nubwo ngo ni ibisoko ryaje rikazamuka rigafungurira hano rikazamuka rikazamuka kugera ku iyi level birumvikana ko mu gihe ryongere kumanuka ryagiye riri gusiga kano gashado niko kaba kasike iyo niyo psychology iri behind y'aka gashado no kuvuga ngo nongere bisubiremo buyers baraza bakavanga isoko ku iyi level bamara kurivana ku iyi level isoko bakarizamura bakarizamura bakayigeza ku iyi level noneho sellers bagahita binjira mu isoko bakaripushinga bakaripushinga bakarimanura ubwo rikona niko riri kugenda riri gusiga kari agashado bakaripushinga bakarimanura bakarimanura finally isoko rigafungira hano ndabisubiramo kugira ngo mwashe kumva psychology iri behind ya formation ya shooting star nuko ngo kuri shooting star isoko riraza rigafungurira ku iyi area buyers bakaripushing isoko bakarizamura bakarigeza hano sellers bagahita binjira mu isoko kugira ngo rejecting buyers bakarimanura isoko bakarimanura ariko riri kugenda riri gusiga
longo apa tailu bakarimana ariko bari gusigira tailu bakarimana niko bari kuyisiga finale isoko rigahita rigera gute rigahita rifungira ku EA no kuvuga ngo birebye neza no kuvuga ngo uri kubona nibe ingi ari opening ingi ari closing price uri kubona ingi ari buying candle ariko no kuvuga ngo nodo ba sellers baje bahita pushing isoko bagira gute baramanuka nko kumaze kuri ne maze kubereka bivuze iki rero no kuvuga ngo in opening price in the opening price in the opening price then indica our closing price our closing price indica our closing price hanyuma indica our long upper shadow hanyuma ingi ikaba long upper sorry long upper shadow nuko ngo kubiba bimeze ahantu aho hashobora kugaragara shadow cyangwa se ntigaragara biterwa n'ukuntu isoko riba rifite subizi kuko rishobora kuza niba ryafunguriye hano seraz bagahita baza karipojinga ho gatoya rigahita rigaruka rigahita rikuriyetinga agashado gatoya namaze kubabwira psychology iri behind namaze kubabwira na buri kimwe cy'ukuntu candlestick iba formed ni ukuba kugira ngo umuntu ayi trading ari ikintu mugomba kumenya nuko mu gihe iyi candlestick uyibonye kuri top ya uptrend cyangwa se ukabona kuri resistance zone zo nkuko ngoko zingi ikaba ari resistance zone zi price action suko ari kari kuzamuka ari kumanuka ari kazamuka ari kamanuka no kuvuga ngo mu gihe ku area hagaragaye I candlestick cyangwa se ku area kagaragara ahantu ushobora kuhitega market reverse ndabisubiramo neza kugira ngo mashe kubyumva nuguwa ngo ingi niba ari price action yawe soko rikaza ryagera ku area sellers bakari pushinga buyers bakari pushinga akarizamura kageza hano sellers bagahita bongera bakarimanura finally rigahita rikuyetinga iyi shooting star ahangaha ugomba kwitega isoko rishobora guhita rikora reverse no kuvuga ngo ukuntu biba bimeze buyers baje babanye isoko ku area niyo baje bakavanye isoko ku area barangiza bakari pushinga akarizamura sellers rigiye bahita baza bakongera bakarisubiza hasi nuko nayo beretse final ugasanga opening cyangwa se na closing price yayo biri kujya kwa bimwe niyo mpamvu nahise mbereka hano ahabwira ni niba nuko bangi isoko rishobora kuza rigafungurira hano yafungurira hano rikazamuka kongera ikagaruka kazamuka ari kongera ikagaruka finally buyers bakari pushinga ryagera ku area sellers bakari pushinga bakarigarura finally opening na closing price bigahita bigenda uko nguko iyi candlestick nibwo buryo ihita gira gute itiwamo formed gira ngo ngo mwamaze kubyumva mwamaze no kubisobanukirwa ku buryo mushobora kubitrending kangira kantu gatoya n'indicating aho mbere yuko mbaherezo urugero kuri hama ndetse na shooting star muri price action yo kuri kwisoko runaka shooting star cyangwa se imwe na rimwe twita bearish pin ba byo twabyongera kujya mu zombe neza bearish pin ba is a reversal candlestick pattern when formed on top of uptrend. This candlestick forms when buyers push the market higher after and then get rejected by sellers who push the market low to form a downtrend.
kugira ngo ibindi byo bintu byigenze wenda mushobora kwita rireva tugezeho. Ngiye kubahereza noneho urugero rw'ukuntu izi candlestick tuzi trading. Tumaze kubona formation, tubona na psychology iri behind the formation, none tugiye kureba ukuntu tuzi trading. Mwibuke ko iyi ngiyi tuyi tradinga mu gihe tuyibonye kuri bottom ya downtrend cyangwa se kuri support zones. Hanyuma iyi ngiyi tukayi tradinga mu gihe tuyibonye kuri resistance cyangwa se kuri top ya uptrend. None nk'aho mwazi bana hagati yo gusaba ko wifashishije izindi technique two tools kugira ngo bashe ko wamenye niba either giye gutanga continuation cyangwa se niba giye gutanga reverse, kuko ari n'igihe ushobora kuyibona iri nk'aho hagati mu isoko wenda nk'ari kahandi koko kuri area ibiri support na resistance at the same time, ukagira ngo isoko rigiye gukora reverse kandi isoko rigiye guhita rikomeza gukora continuation. Mugwa ngibyo ngibyo mu mugomba kwemenya. Turahera noneho turahera kuri hama. No kuvuga ngo iyi ngiye muri kubona ni hama. Uri kubona isoko ryaraje ku area ikoresheje trend line irazarira amanuka. Uri kubona kugera ku irevo hano ryari rigeze, uri kubona iyi ngiye yari downtrend. Rigeze kuri bottom ya downtrend isoko hahita haba creation ya hama. Hanyuma iyi hama ituduhereza uptrend cyangwa se hahita hatangirira uptrend, nk'uko mubibona kuva ku area kuzamuka agera ku area. Niko na hahise indi yahise iba uptrend. Ni ukuvuga ngo iyi hama kugira ngo ibe created rero byagenze bite? Ni ukuvuga ngo isoko yaraje ifungurira hano harimo ni yaraje ifungurira hano riramanuka rigera ku area. Imaze kugera ku area buyers bahita binjira mu isoko, binjiye mu isoko bara rejecting, uri kubona ko ari kugenda hari gusigara kara gashado, bararisunika finally isoko riraza rifungira hano fungira ku area rita ri creating kano ka upper shadow ni lower longer shadow yahise iba created ari inayiti garagaza iki. Nubwo nguri kubona kano ka body opening yayo ni ibiri hano hejuru, closing price kabiri hasi, ingi akabiri long lower shadow. Ingi ni bullish pin bar. Kuri bullish pin bar rero kuko nababwiye mu gihe tuyibonye kuri bottom ya downtrend, ugomba kwitegamo ko isoko rigiye guhita rikora reverse. Hari aho bishobora kugusaba ko ugenda uri gukoresha izindi technique turuzi kugira ngo wayemere. Ubu ngubu reka tuvuge nk'aho uko nababwiye uri kubona iyi ngiyi. Kubona ku isoko iyi area, isoko ryaraje riramanuka rigera ku area, buyers bahita binjiramo barongera bararisunika barizamura. Hanyuma hahita haba market continuation kuko uri kubona ryahise rimanuka gatoya ariko rirakomeza rigera gute rirazamuka. Urugero rugiye gukurikira urabona ari kubereka kuri shooting star, gusa ikintu mwamenya hano ni uko mugomba kuzirikana ko kuri hama ibihe byose kuri hama ugomba gucunga niba uri kuri support zone ukareba niba ya area iri strong, kuko hari igihe ushobora kubona ikaba formed kuri area itari strong na mukanya igahita yongera igahinduka, ukareba ko iri kuri bottom ya downtrend. Icyo gihe ugomba kwitega ko isoko rishobora kuba rigiye gukora iki reverse. Ni ukuvuga ngo hano isoko ryakoze reverse ariko rigeze hano rikora iki continuation. Hano ni ukuvuga ngo habusaba gukoresha izindi technique tuzi kugira ngo umenye ko isoko rigiye gukomeza, kuko uri kubona iyi ngiyi ntabwo ari bottom, ahubwo uri kubona iyi ngiyi ni support zone. Kuko ni ukuvuga ngo niba uri kubona izo ku zone nuzi ukayihuza n'iyi ngiyi nuzi ukazihuza ugakomeza, ni uko wenda amafoto amwe n'amwe nagiye ndi kuyakata. Murabona ko iyi ngiyi yaba ari muri kubona ko iyi ngiyi hari ushobora kuvuga ngo iyi ngiyi ni resistance, ariko ni ukuvuga ngo nubwo resistance isoko ryahise ribrekinga ryahise rigira continuation bitewe n'iki, nuko hahise haboneka iyi hamwe.
no kuvuga ngo ahangaye bari gusaba gukoresha izindi technical tools kugira ngo menye isoko rigiye kugera kuri ya resistance kubera ko atari up itari kuri top rikaba rigiye ku breaking rikakomeza rikagera gute rikagera uptrend ngira ngo ibigiye mwabonye ku byose byagiye biri confirmed none uko America no rugero kuri shooting star cyangwa se bearish pin ba hanyuma ni mitembe butsa kuri buri kimwe twahise tutwaje turi kubona hanyuma uyu munsi ngo duhagarikira haga noneho for shooting star kuri shooting star muri kubona hano isoko nkuko nababwiye nababwiye ngo shooting star ni bullish reversal candlestick pattern mu gihe ubonye isoko riri kuri top ya uptrend hakaba formation ya shooting star cyangwa se bearish pin ba ahantu ushobora kwitega ko isoko rigiye guhita rikora bearish no kuvuga ngo mara yibona hano isoko uri kubona hano isoko ryari uptrend kugera ku yirevu ryari uptrend ryari rimo riri kuzamuka ryari rimo riri kugenda riri kuzamuka ingiye ni trend line dukoresheje hagirigeze hano hahitaba formation yeye hahisaba formation yeye shooting star kugira ngo iyi shooting star rero iboneka byagenze bituma kuba ngo isoko riraza rigafungurira hano hanyuma sellers bakari pushinga buyers bakongera kari pushinga aga shadow camber kakaba kabaye created no kuvuga ngo iraza igafungurira hano sellers bakari pushinga buyers bagahita baza bakari pushinga bagahita ari pushinga bakari pushinga karizamara bageza ku iyi level sellers bakongera akajya muri control bamara kugera muri control of the market isoko bakarimanura ukona ni ko kara gashado kari kugenda kari gusigara ko kari kugenda kari gusigara ko kari kugenda kari gusigara finally igahita ari isoko candlestick igahita iba formed muri ubu buryo uri kubona iyi candlestick kundi siba formed kuni candlestick isiba formed no kuvuga ngo iyi niyo twita bearish pin ba cyangwa se shooting star nubwo mu gihe candlestick ibonye rero ukayibona kuri top ya uptrend ugomba kwitega ko isoko rishobora kuba rigiye kugera gute rigiye kumanuka biba bigusaba ko niba ukoreye seri hano kuko nk'ubu hari nk'ubu ushobora gutegereza gahita akora seri hano bigusaba ko ufata wenda stop loss yawe ukayishyira above ukarisikinga pips runaka nk'uko nkunze kubabwira z'amafaranga ushobora kuruzinga narababwiye ngo forex trading ni ukuvuga ngo ntabwo umuntu yaruzinga amafaranga ashobora menshi cyane kenze mu gihe bagize uburangare bigusaba ko uba ugomba kuruzinga amafaranga wa affording mu gihe uruzinze rero amafaranga udashobora kwa affording kuruzinga urumva uri kuruzinga amafaranga menshi y'indenga kamera kandi nanone rimwe na rimwe ni byiza kutarisikinga amafaranga make kuko nk'ubu hari nk'umuntu ushobora kuza ku area akaza yamaze kubona iyi shooting star yamaze kuba formed agahita zwenda agahita akora seri yakora seri isoko rikabanza rikaza hano rikamukuramo bitewe nuko atigeze amenya ko isoko rigiye kuvamo shooting star ariko mu gihe stop loss yawe isamuye yahiya isoko riraza rikamanuka ukagera hano ukikuriramo inyungu zawe isoko rimaze kugera kuri za support zone cyangwa se zimaze kugera kuri maze confirming ko ya trend igize gute irangiye uko tuzarushaho kugenda twiga n'izindi technical tools izi triangle pattern izi candlestick pattern izi muzarushaho kugenda mumenya kuzi trading ku buryo uko muzarushaho kugenda muri kumenya gu trading izi candlestick mukarushaho kumenya gu trading izi technical tools tuzabigisha muzaba wa pro ku buryo mushobora kuzajya mukora amafaranga menshi hano muri isoko nibura amasaha atatu kamaze gukora amafaranga menshi cyane bitewe n'igishoro zafite nk'uko kunze kubabwira 5% ntabwo ari amafaranga make bitewe n'igishoro waba ufite ntabwo muri iki gihe abantu benshi bayakorera icya mbere ni uko mushyira ubushake mu masomo turimo twiga aya masomo turimo twiga mukazayifashisha muri kuyabyaza umusaruro kugira ngo mubashe kuba mwagera mugera gute aho mugera ngira ngo isomo ry'uyu munsi rirangiriye ahangaha ndabibutsa bikira twabonye ku bijyanye na mbere yuko ngira ibyo mbibutsa ku byo twize ku isomo ry'uyu munsi ku munsi w'ejo ni ukuvuga ngo ku munsi w'ejo
ndakeka dusigaje candlestick formation ebyiri kuko tugiye turi kuzikora muri ya grouping twakoze kugira ngo tuzajye twiga candlestick ebyiri ebyiri no kuvuga ngo ku munsi w'ejo tuziga kanze ndeye kuri cause outright yani kuno bimeze no kuvuga ngo ku munsi w'ejo tuziga bullish inside bar na bearish inside bar umunsi ukurikiyeho twige twiza stops na twiza bottoms noneho niturangiza ngo nibwo tuzahita tujya kuri triangle patterns nazo mukabasha kwisobanukirwa step by step ko muzarushaho kugira umushake mukarushaho kugenda muri kurushaho gukora research niko muzarushaho kugenda muri kumenya ibintu byinshi cyane kurushaho bibutse ibyo twize rero ni ukuvuga ngo iyi ni hammer uburyo hammer tuyitradinga ni ukuvuga iyi ni shooting star ikintu ugomba kumenya kuri shooting star ni uko iyo igaragaye kuri top ya uptrend ugomba gukora seri hanyuma iyi ngiyi ni hammer cyangwa se bullish pin bar igaragaye kuri bottom ya uptrend igaragaye kuri bottom ya uptrend ugomba gukora buy ukarisikinga amafaranga ushobora kwisikinga ushobora kwa affordinga kuko rimwe na rimwe ushobora kuyanaliza nabwo ugasanga itari yigeze confirm market move hanyuma muri rusange nkabibutsa izi candlestick zose twari tumaze kurebera hamwe ko zakabaye ni ukuvuga ngo ikintu ugomba kumenya kuri hammer ni uko ari reversal candlestick pattern yiva yafomudi kuri bottom ya downtrend cyangwa se kuri support level yindicating ko sellers bari gupushing isoko bari kurimanura ariko bakaba rejected by buyers ni ukuvuga ngo kuri candlestick ukora buy hanyuma kuri shooting star ni ukuvuga ngo ni bearish pin bar ni reversal candlestick pattern aho iyi yafomudi kuri top ya uptrend ugomba gukora sell no kubanga ibiri kugaragaza iki buyers were pushing the market up then they got rejected by sellers who had to put the market down agahita atangira bearish no kubanga no kongo uko bimeze kuko tuzarushaho kugenda twiga ibintu byinshi cyane mukagerageza kugenda muri kubishira mu bikorwa niko muzarushaho kugenda muri gusobanukirwa byinshi cyane kurushaho tekereza ko uyu munsi wenda twafungira hangaha hanyuma ku munsi w'ejo tukazakomeza kuri bearish inside bar twava kuri bearish inside bar tugakomeza tujya kuri twiza stops na twiza bottoms twazirangiza tukabona kujya kuri triangle patterns ntekereza kuko muri kugenda murushaho kwiga ibintu byose ariko muzarushaho kugenda munari kumenya isoko ku buryo nta mushobora kugera ku rugero tugezeho cyangwa se byanashoboka mukanaturusha kuko icy'ingenzi twebwe twitayeho ni uko musobanukirwa buri kimwe ku rwego rwo hejuru mukaba profitable kuko ni ryo shema ryacu ntabwo utakwishimira kubona umuntu waramuhaye ubumenyi yamara kubona bwa bumenyi akagenda ari kubwifashisha ku buryo ashobora kugera ku rugero rugezeho cyangwa se akanagusumbya kuko ibyo nibyo nta kibi bitwaye cyangombwa ni uko tubahereza ubumenyi mukabukoresha mukabahereza amafaranga murakoze cyane.